birashoboka yuko urimo urabona uyu mukobwa muri iminsi ibimenyetso arimo arakwereka cyangwa se uburyo yitwararika bikaba birimo biragutera urujijo cyane wibaza uti kubera iki yitwararika muri ubu buryo ndashaka rero kugira ngo uyu munsi nkwereke uburyo umukobwa afatwa n'urukundo ibimenyetso ashobora kuba yakwereka nubwo bwose atabikubwira yuko muri makeya ibintu bimurimo kano kanya ariko hari uburyo azakwigaragariza mu muri makeya bizaguhishurira yuko yarangije gufatwa n'urukundo nurangara gatoya ushobora guhita umugura kuko abakobwa mu gihe babona yuko bakweretse yuko bakwishimiye ariko bakabona yuko utabihaye importance ni hahandi bahita bafata umwanzuro wo kuba bagenda kure yawe bakumva yuko ubaye nk'umwanzi kuko ntago wigeze uhishurirwa ibyo bashaka kugira ngo bakubwire niba wifuza kumenya ibi bimenyetso gumana nanjye kuko ndabikubwira byose muri makeya biragufasha mu guhita usobanukirwa wakwibaza rero uti Natasha ibyo bimenyetso biri he kugira ngo ndebe yuko nabisanisha n'uburyo uyu mukobwa arimo aranyigaragariza mu dore ikimenyetso cya mbere hano si musiga uyu mukobwa niba akwiyumvamo niba yagukunze ariko akaba afite ubwoba kugira ngo muri makeya abikubwire ikintu cya mbere uza abona yuko ashakisha uburyo bwose bushoboka kugira ngo agukoreho iki ni ikimenyetso muri makeya kiri kuri level yo hejuru cyane kuko iyo byageze aho ngaho umukobwa biba byamurenze ni ahandi ubona yuko akwegera ukabona yuko kugukoraho muri makeya bisa nkaho bimuzanire umunezero ashaka gushakisha ikintu ashobora gufixinga kuri wowe cyangwa se akareba niba ufite akantu mu musatsi cyangwa akagukora ku biganza cyangwa se akagukora ku rutugu ahana hariho hose iki zamuha opportunité ituma akwegera agukoraho ni ikintu kimuzanira umunezero akumva yuko muri makeya arimo arasubizwa muri ako kanya ikindi ahangaha wakwibaza uti kubera iki uyu mukobwa ahora anyitegereza cyane mu maso cyangwa se ukabona yuko anyitegereje cyane iminwa yanjye ibi biterwa n'iki iki rero nta kindi ushobora kwibazaho kitari yuko nuko uyu mukobwa muri makeya akwishimira cyane ubuse waba uri kuvuga ururimi atari kumva akaba ariyo mpamvu arimo aritegereza iminwa yawe iki ni ikintu ushobora kwibaza muri makeya kubera iki arimo arareba iminwa yawe muri makeya igisubizo kiri izi cyane ni uko ashaka ko muri makeya wamwumva cyangwa se wamusoma yes ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa yiyitaho ku buryo buri ku rwego rwo hejuru cyane kugira ngo muri makeya umwegukane cyangwa se urebe yuko ari gushyira eforo nyinshi mu kwiyitaho kugira ngo akunyure rero ni ikimenyetso simusiga nacyo niba ubona yuko umukobwa mu kuba yakwisiga makeup mu kuba yakuhindura imyenda mu kuba yakumva yuko ari perfect umunota ku wundi mu gihe akubonye nuko muri makeya ashaka kugira ngo ubone ubihishurirwe yuko akwishimiye ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa iyo muhuje amaso ahora aseka cyangwa se niba hari akantu uvuze gatoya niyo waba urimo uraganira n'abandi ubona yuko ateze amatwi yabishishikarije ukabona yuko biramusekeje niba ari na jokes uvuze aho ngaho mu bandi ukabona yuko muri makeya kuri we bibaye nkaho urimo uramukirigita urabona yuko bimusekeje cyane urabona yuko yishimiye ikiganiro icyo ari cyo cyose waba urimo uravuga aho ngaho yes icyo rero nacyo ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko arimo arakwishimira kindi ahangaha niba uyu mukobwa yaragize amahirwe akabona nimero zawe mukaba munaganira kuri ubu ngubu uzasanga hari ibintu byinshi akoherereza amamesaje muri makeya asa nkaho aguteye urujijo muri makeya ko urabona ko aracyabishyira mu marenga menshi cyane ariko ayo marenga arimo urukundo rwinshi cyane ashobora kohereza utuyimoji tumwe na tumwe turi kugaragariza ko akwishimiye akayimoji kariho umutima cyangwa se akayimoji kari happy ikintu icyo ari cyo cyose yakoherereza muri text message muri makeya akaba atari capable yo kubikubwira amaso ku yandi nuko uyu mukobwa mu by'ukuri akwishimiye ashaka kugira ngo ubibone nawe ikintu cya nyuma ahangaha uzasanga uyu mukobwa iyo uri iruhande rwe asa nkaho afite ikintu cy'ubwoba ibi ni ibintu biri normal cyane kuko muri we abafite energy nyinshi cyane z'urukundo rurimo ruravuduka cyane muri we ariko kugira ngo abikontorore bikamugora cyane akaba ari byo rimwe na rimwe ubona yuko agize ubwoba
atitiye cyangwa se isura ye urabona ko uje hurumeza urabona yuko hari ibintu bidasanzwe mu gihe wegereye uyu mukobwa iki rero nacyo ni ikimenyetso mu byukuri kikwereka yuko kwishimye cyugomba gukora hangana na kindi nuko wamwegera you know kamufata nk'ikiganza cyangwa se kamufata ku rutugu you know ukamwereka yuko uri murabona ibyo bintu byose arimo aracamo ariko you know kuba umwiyegereje uko nguko nuko muri make ushaka kugira ngo atuze yumve yuko atekanye yumve yuko akunzwe nawe muri ako kanya icyo ni ikintu kize wamukorera kugira ngo muri make umutima we utuze yes so ni ibimenyetso rero narimba afite uyu munsi nizera yuko muri make niba hari umukobwa urimo urabikwereka uramenye ntutume uyu mukobwa agenda kuko niba udahise mu byukuri umwakira kuko arimo arakwiyegereza biramuvuna cyane tume yigendera yes nikiye kintu waba urimo urahura nake muri byose maje kuvuga cyangwa se ashobora kuba hari n'ikindi ashobora kuba ari kugaragaza muri make tutavuze muri video wabidusangiza aho ngaho muri comment kugira ngo tubashe kumenya ibyo bintu muri make uko biba bihagaze ku bakobwa bifuza kuba mwakundana kano kanya yes niba ukunze video y'uyu munsi ntiwibagirwe kuyiha thumbs up kora share kugira ngo ifashe nabandi turi kumwe rero imana ibakomeze cyane aho muri hose cha cha bye bye.